uwo mupfakazi uri munsi y'inzu yawe ni Yesu hatuye. Iyi mfubyi iri haruguru y'urugo rwawe ni Yesu hari. Uyu mukene uri hanyuma y'abandi uri imbere y'inzu yawe burya ni Yesu hari. Birasaba ngo ugire urukundo rutarobanura ku butoni. Jambo ryanambwiye ngo ugirire bose neza, ariko cyane cyane abo mu nzu ya so. Girira neza abantu gihumeka, hanyuma iyi mbuto y'urukundo ikora umurimo warwo ku manywa na nijoro. Ntihakagire umuntu uza gutakira atuye munsi y'inzu yawe, atuye haruguru y'inzu yawe, atuye hepfo y'inzu yawe, uwo ni Yesu hari. Birasaba ngo iyi mpano yawe y'urukundo ikore, uyicuruze, yaguke, yunguke mu gihe cy'uko Imana izaba ije kubarana nawe, izasanga imbuto y'urukundo izatwikira ibyaha. Imana igufashe kubyumva neza. Funge mu mbuto ufite, mu mbuto utunze, mu butunzi ufite, wongereho iyi mbuto y'umwuka yitwa urukundo, kandi uyitungane no kwihangana, kuko uru rugendo twatangiye uhuriranamo na byinshi. Ugiye ureba ibyo uhura nabyo, iyi mbuto y'urukundo wazayitwikiriza uburakari, wayitwikiriza umujinya, wayitwikiriza inzigo. Ariko icyo ijambo ryatubwiye ngo ariko rero imbuto y'umwuka ni urukundo, ni ukwihangana. Birasaba ngo ugire ibyo wihanganira kugira ngo iyi mbuto y'urukundo ibashe gusohoza umurimo wayo. Imana y'amahoro nibafashe kumva neza ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Twongeye kubasuhuza bavandimwe badukurikiye kuri iki kiganiro. Ni njye wa mubyeyi Uwimana Clemence, wa mubyeyi w'abana 16. Nongeye kubishimira kandi tubasuhuza kugira ngo twongere dusangire ku ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Mbere y'uko tuganira ku ijambo ry'Imana, twarabakunze kandi namwe mwaradukunze. Idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo, irusheho kubaha imigisha. Mbere y'uko tugira icyo tuvuga cyangwa se tugira icyo tuganira ku byerekeranye n'ijambo ry'Imana, tugiye kubanza gusenga Imana tuyishyire ibintu byose mu biganza, kugira ngo twebwe abantu ntacyo dufite twabagaburira, twebwe abantu ntacyo dufite twaha imitima idukurikiye, ahubwo icyo dufite ni Kristo ubasha kumenya igikwiriye umuntu wese. Rero reka tubanze dusenge, ko nasomye ijambo rirambwira ngo gusenga ni ukuganira n'Imana nk'uko umwana aganira n'umubyeyi we. Reka tubanze dusenge kugira ngo dukomeze n'ibiganiro. Nyagasani Imana Data wa twese, mukozi w'umuhanga byiringiro bizima sambi tarumba, nyemerera mbanze nkugirireho umugisha, ubanze wirengagize gukiranirwa kwacu kose, uko twagenze, uko twavuze, uko twatekereje, uko twagambiriye, utweze kandi utweze, utunazi minifori yatandu washara, utweze, utuboneze. Numara kutweza no kutuboneza no kudutunganya, utwemerere tukugirireho umugisha, wakire amashimwe, wakire amaze nitandu wayasire kontrole, wemere amashimwe yacu uyakire. Turagushimiye iminsi duhereje inyuma, ibyaduhize byari byinshi kandi byari butwice ibindi bikaduhitana, ariko kuko wahabaye turacyahumeye ku mwuka w'abazima, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Twemerere rero n'ubundi Yesu tugusabe, tuje imbere yawe tugiye kuganira ijambo ryawe. Turakwinginze kugira ngo iri jambo tugiye kubiba, ariko wowe uvomerere, wuhire, umeze, weze mu gihe gikwiriye umuntu wese rigira aho rimukura n'aho rimujyana. Urakoze cyane kuri Imana yumvishe gusenga, ibyatuma izina rye rishyirwa hejuru, biduhere ubuntu mu izina rya Yesu. Amen. Imana ishimwe. Hanyuma mbere y'uko tuganira, tugiye kuganira ku ijambo ryitwa urukundo. Ijambo ryitwa urukundo uyu munsi ni ryo turi buganireho.
kugira ngo umuntu wese yongera arebe yongera atekereze yongere yisuzume yinire arebe imbuto y'urukundo aho yabigejeje yera cyangwa se ikura ayigaburira abantu mbere yuko mvuga ko iri jambo ryitwa urukundo urukundo rwankuye ahantu henshi mu gihe cy'iminsi nari ndimo ntajya amenya ishusho nabiha mu gihe cy'iminsi nari ndimo ntajya amenya izina nabyita yari iminsi mibi yari iminsi y'ubushomeri yari iminsi yo kutagira icyo kurya yari iminsi yo kutagira icyo kwambara yari iminsi yo kutabona n'isabune yo gufura ibihe byose mu buzima bwanjye nakundaga gufurisha icyatsi bitwa umwishywa nicyo nabashaga gufata akaba ari cyo mfurisha imyambaro kugira ngo mbashe kubona uburyo najya mu bantu nsa neza buriya nubwo utaba ufite amafaranga buriya nubwo uko waba ukennye kose ariko ufite isuku ukabasha kwigirira isuku wenda ukoga ugafura byibuze hari uburyo Imana izimanganye ibimenyetso bitewe n'isuku wagize nakundaga igihe cyose cy'ubushomeri bwanjye narindimo mu by'ukuri no kujya ngo mbone isabune y'ijana ntago byakundaga mu gihe narindimo no kugira ngo mbashe kubona amavuta yo kwisiga ntago byakundaga akenshi najyaga munsi y'ibiti by'amavoka ngatora nk'ivoka ihiye hanyuma kwa kundi umuntu ayirya nkavuguta mu maboko nk'isigando wose kugira ngo bya bintu by'ubwera bigende bivaho byibuze agasura kongere kagaruke kuko sinari kubasha kubona n'igiceri cya 200 cyo kugura amavuta basi n'igikotoro cyo kwisiga ariko muri iyo minsi nari ndimo numvaga ntunze ikintu bita urukundo urwo rukundo ni rwo Imana yazamukiyeho irongera ibona ko nguye kubasha kubona isabune yo gufura ibona ko nguye kubasha kubona amavuta yo kwisiga ibyo ndabishimira Imana icya mbere nakundaga kurya imboga za dodo isombe imishogoro bitewe nuko imboga rwatsi umuntu akunda gusoroma nka kurya umuntu ahinga akarima k'igikoni ariko izo mboga narazisoromaga nimba nzitetse tukazirya ku wa mbere nta burisho tukazirya ku wa kabiri nta burisho tukazirya ku wa gatatu ntacyo gufatisha ariko icyo nshatse kuvuga izo dodo zonyine zidafite uburisho nabonaga abana b'abaturanyi hafi aho ngaho nkabahamagara nimba iwabo bagiye kudeya wenda muri Kongo cyangwa n'ahandi cyangwa guhingira nyine abantu bagenzi babo aho umuntu wese yagiye ariko abana baza mu rugo rwanjye ngafata kuri za dodo zidafite uburisho ngahamagara abanjye ngahamagara n'ababaturanyi nkabagaburira kuri za dodo zidafite uburisho ababyeyi babo bana bajya kuza bakavuga ati twariye kwa mama baritazari mwariye iki se ati umva yaduhaye kuri dodo zidafite ubugari nawe nizo yari afite atariko twahaze mama ababyeyi babo bagasanga abo bana nta kibazo bafite barakomeye bameze neza ababyeyi bakansabira umugisha wa mugisha Imana ikawushingiraho mureka mbabwire umugisha mwene so nakubwira ngo Imana iguhe umugisha uzamenye ko umugisha gusabiye ntabwo uzasigara ku ntebe wicayeho ntabwo uzasigara aho ngaho gusa uri kugenda umugisha umuntu azagusabira wose ntukawutesha agaciro Imana ibasha gufata wa mugisha ikawubyazamo ikintu gikomeye ababyeyi babo bana bansabiraga umugisha hanyuma hari igihe kimwe nahaga abana nko ku izo dodo zidafite ubugari nkabona abana bamwe baragiye batavuze ngo Imana iguhe umugisha nkabagaro ati mugaruke hano mugaruke ni iki gituma mbahaye ku biryo byanjye mukagenda mutansabiye umugisha intego nari mfite nuko nari nzi ko Imana umwene savuze ngo Imana iguhe umugisha umugisha urawubona byanze bikunze nari mvuze ngo rero uyu mugisha bansabiraga bawunsabiraga ku kantu gato katagutse katari kanini ariko umutima ukunze nabaga mbikoranye byatumaga Imana y'amahoro yihesha icyubahiro umugisha bansabiye umugisha nkawubona bene data bavandimwe bankurikiye kuri iki kiganiro ndagira ngo dusome
ijambo ariko intego y'ijambo iravuga ngo urukundo mbega ni ijambo ryitwa urukundo niryo tugiye kuganiraho umuntu wese nidusomira ijambo urajye ureba urukundo rwawe uko byagenze uko bimeze uko bihagaze ariko tugiye kuganira ku ijambo ryitwa urukundo nababwiye ko iyi migisha ababyeyi baba bana bansabiraga ati Imana ishimwe narinzi ko nsanga umwana wanjye yarembye n'inzara ariko ubwo umukozi w'Imana yabagaburiye bagateka nta kibazo gihari abana bagasanga barakomeye baba bazaba kababwiye ati twariye dodo kwa mama baritazari uyu mugisha rero bansabiraga ababyeyi baba bana nabandi nagiriraga neza uko nshobojwe uwo mugisha ni w'Imana yashingiyeho najya gusenga ati mwana wanjye ya migisha ba bantu bose bagusabiye ati nzakugirira neza nzakwagura nzabigenza neza hanyuma njya nizera ndashidikanya ko uyu munsi kuba njya ntabwo nabasha noneho kurya dodo zidafite ubugari ntabwo nabasha noneho gufata imyishywa y'ibyatsi ngo bariyo mfurisha umwenda ntabwo nabasha gufata avoka ngo barizo mvuguta n'insige oya mbasha kubona amavuta mbasha kubona isabune mbasha kurya noneho dodo zifite n'ubugari zifite n'uburisho imana y'amahoro ihabwa icyubahiro ibyo bintu byose byavuye ku mbuto y'urukundo n'imigisha abonahaye kuri duke nari mfite bansabiraga icyanzanya ha intego yanzanya ha ni ukugira ngo dusangire ijambo ry'imana turasoma ijambo ry'imana riri mu Bagalatiya igice cyaho cya gatanu umurongo waho wa 22 turasoma mu Bagalatiya igice cyaho cya gatanu umurongo waho wa 22 hanyuma tuvugeho hanyuma ijambo ry'Imana urusheho kuryumva mbere yuko usoma iri jambo ubanze utekereze neza ku ijambo tugiye gusangira cyangwa se gusoma intego y'ijambo naje kuganira n'abankurikiye ni ijambo ryitwa urukundo haravuze ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo ni ibyishimo ni amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka Imana y'amahoro ibafashe neza kumva ijambo ry'Imana ijambo riratubwiye ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo ni ukugira neza ni ukwihangana hepfo haravuze ngo ibimeze bityo nta mategeko abihana yubishatse usomira ijambo ukarimanuka hanyuma warangiza ukaryumva neza ukaricuruza mu bwongo ukaritekerezaho bigatuma hari aho uva hari naho werekera ijambo riratubwiye ngo ariko rero ngo imbuto z'umwuka ni urukundo ni ukugwa neza ni ibyishimo ni ukwihangana kugira ngo ugire imbuto z'umwuka kugira ngo ugire utungure ubuto bw'umwuka kugira ngo utungure ubuto bw'umwuka mu mutima wawe kugira ngo utungure ubuto bw'umwuka mu buryo bw'umwuka kugira ngo utungure ubuto bw'umwuka birakomeye biragoye bisaba ngo ugire ibintu wihanganira ijambo ryarambwiye ngo dukunde abanzi bacu dusabira abaturenganya bishatse kuvuga ngo uru rubuto rw'umwuka birasaba ngo nimba urutunze ugire ibintu wihanganira ugire ibintu nesha ugire ibintu urenzaho kugira ngo uru rubuto rw'umwuka ubashe kurutunga uru rubuto rw'umwuka birasaba ngo uru rukundo urukunda abantu bose utarobanura ukunda abanzi bawe ukunda abakunzi bawe ukunda bakuvuze nabi ukunda bagufasheho igihe ukunda bagufasheho ijambo utunga iyi mbuto y'umwuka uru rubuto rw'umwuka nibwo nashatse ngo inze tuganireho igihe kimwe nari ndi gusenga Imana irambwira ngo uzagenda ubwira abantu ko basigaye bakunda intumbi kurusha abazima mugenzi wawe muririmba na karwara mugenzi wawe mudiyakona na karemba
mugenze wawe w'umukristo mwicara ku ntebe imwe akajya mu bitaro, umuturanyi wawe akaremba ntunarabukwe ntunabimenye, ariko yamara kwitaba Imana amaze gupfa amaze kuva mu mwuka, amakuru wayumva ugatangira ugafata kuri twa dushyimbo, ugatangira ugafata kuri twa tugori, ugatangira ugafata kuri twa tujumba, ugatangira ugafata kuri twa twumbati, ukagenda ati yo tiburya yitabye Imana, ati se buryo ubundi yari yararwaye ryari. Amakuru wagiye uyumva ukigumira muri business zawe, amakuru wagiye uyumva ko yarembye ko yarwaye ko yaheze mu nzu, ntabwo wigeze ushishikara cyangwa kugira intimba, ariko igihe cyagera ugakunda intumbi kurusha umuzima. Icyo gihe Imana yarambwiye ngo uzagenda umbwirira abantu dore burya yusuye umuntu yapfuye, mwene so mwicaranaga ku ntebe imwe, umuririmbyi mwaririmbanaga, umukristo mwakristonaga, umudiakoni mwadiakonanaga, nujya kumusura yitabye Imana dore ntabwo uzaba usuye wa muririmbyi, ahubwo uzaba usuye abasigaye. Birasaba ngo imbuto y'urukundo uyitunge mwene data, numara kuyitunga mugenzi wawe narwara umusura agihumeka, mugenzi wawe najya mu bitaro umugezeho isahani y'icyo kurya, umuturanyi muturanye naremba umusura urebe ukuntu ameze, aho ngaho niho uzaba ukoresheje imbuto y'urukundo mu mwanya wayo. Imana y'amahoro ibafashe kumva neza iri jambo ry'Imana. Icyo nabingingira abankurikiye kuri iri jambo cyangwa se kuri iki kiganiro, birasaba ngo wongere urebe uburyo utunzemo iyi mbuto y'umwuka. Ese iyi mbuto y'umwuka igendanye n'uko kera yari imeze? Ese iyi mbuto y'umwuka kuva mu buzima bwawe wari ufite ibihe byo gusurana, ubuzima bwawe wari ufite ibihe byo kumva intimba, aho kugira ngo wicare mu mazimwe cyangwa mu butsiko ugafata inzira ukajya gusura mwene so, mwahagera mugasenga, nimba shonje ukamenya ayo makuru y'icyo usengera, nimba yambaye ubusa ukamenya ayo makuru y'icyo usengera, ariko wasohotse mu bihe byawe n'Imana, uragenda ufata imbuto y'umwuka uyorosaho kwihugirwa no kutimenya no kwiyibagirwa. Birasaba ngo wongere ugaruke ku munara wawe, wongere usengere iyi mbuto uyitunge, mu mbuto ufite, mu mbuto utunze, mu butunzi ufite wongereho iyi mbuto y'umwuka yitwa urukundo, kandi uyitungane no kwihangana, kuko uru rugendo twatangiye uhuriranamo na byinshi. Ugiye ureba ibyo uhura nabyo, iyi mbuto y'urukundo wazayitwikiriza uburakari, wayitwikiriza umujinya, wayitwikiriza inzigo. Ariko icyo ijambo ryatubwiye ngo ariko rero imbuto y'umwuka ni urukundo, ni ukwihangana. Birasaba ngo ugire ibyo wihanganira kugira ngo iyi mbuto y'urukundo ibashe gusohoza umurimo wayo. Imana y'amahoro nibafashe kumva neza ijambo ry'Imana. Wowe unkurikiye unyemerere ahuri, aho uryamye, aho uhagaze, aho wicaye, nimba wumva mu ruhande rwawe iyi mbuto y'umwuka y'urukundo yaba yaracomokotse, hari uko byagenze, wongere unyemerere, uce bugufi mu mutima, wemere intege nke zawe, wemere uko watandukiriye, wemere uko wagenze, ureke gukunda intumbi kurusha abazima, ahubwo utunge iyi mbuto y'umwuka, ukunda abantu bose, baba bahari, baba n'abagiye, byibuze burya iyo wamusuye arwaye niyagiye aravuga ati ariko nubwo ngiye ntacyo runaka yaransuye, twararirimbanye yaransuye, burya gihumeka kibasha kuvuga agusabira umugisha, wa mugisha gusabiye nubwo yarindi yo yitahira, wa mugisha yagusabiye, burya wa mugisha ukugendaho ukomaho. Nibyo bya bindi nababwiye, utudodo tudafite ubugari naduhaga kubana, abana bakansabira umugisha bakagenda bishimye bagashimishwa n'utuntu nabonaga ntacyo tumaze, ariko imbere y'Imana dufite icyo tuvuze kumbe tukimaze ukuri ukumeze. Ijambo ryarambwiye hano mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo igice cya 25 umurongo waho wa 31, haravuga ngo ubwo umwami Yesu azazana n'abamarayika be
ngo amahanga yose azateranyirizwa imbere ye, ngo narangiza ngo abarobanure, ngo nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene, ngo azababwira ngo nari nshonje murangaburira, ngo azababwira ngo nari nambaye ubusa muranyambika, ngo azababwira ngo nari mu nzu y'imbohe muza kundeba, ngo abakiranutsi bazamubaza bati twakubonye ryari, ngo azababwira ngerega cyagiye mwabikoreraga ba bandi bari hanyuma y'abandi, ngo burya ngo ninjye mwabaga mubikoreye. Rero narindi ku ijambo rivuga urukundo. Uwo mupfakazi uri munsi y'inzu yawe ni Yesu hatuye. Iyi mfubyi iri haruguru y'urugo rwawe ni Yesu hari. Uyu mukene uri hanyuma y'abandi uri imbere y'inzu yawe burya ni Yesu hari. Birasaba ngo ugire urukundo rutarobanura ku butoni. Jambo ryanambwiye ngo ugirire bose neza. Ariko cyane cyane abo mu nzu ya so, girira neza abantu gihumeka, hanyuma iyi mbuto y'urukundo ikora umurimo warwo ku manywa na nijoro. Ntihakagire umuntu uza gutakira atuye munsi y'inzu yawe, atuye haruguru y'inzu yawe, atuye hepfo y'inzu yawe, uwo ni Yesu hari. Birasaba ngo iyi mpano yawe y'urukundo ikore, uyicuruze, yaguke, yunguke, mu gihe cy'uko Imana izabije kubarana nawe, izasanga imbuto y'urukundo izatwikira ibyaha. Imana igufashe kubyumva neza. Reka dusenge Imana. Birashoboka ko hari ukuntu byagenze urukundo rwawe ruracogora. Birashoboka ko hari ukuntu byagenze urukundo rwawe ruzamwe agatotsi. Birashoboka ko hari uburyo wagiraga urukundo abantu bakakuvuga cyane. He, turiya ni cyayangwe. Turiya, si nubiba byamusagutse. Turiya, abayabuze uko abigira. Ibyo ntibikagukure mu imbuto Imana yakubibyemo yitwa urukundo. Uzakora umurimo wawe wo gukiranuka, undi nawo ureka akora umurimo we. Icyo Imana igushakaho ni imbuto y'urukundo ugomba gushimangira ukayishyigikira, nubwo bayirasaho, nubwo bayikubitaho, nubwo bakuvuga, nubwo bakuremera ubutsiko. Ongera utunge impano yitwa urukundo, Imana izarushaho kukwagura mu buryo bukomeye. Tugiye gusenga, dusenga n'Imana kugira ngo iyi mbuto abantu bari barayitaye, abantu bari barayijugunye, abantu bari barayibagiwe, yongere igaruke ku buzima bwanyu mwebwe mukurikiye iki kiganiro. Imana ibagirire neza. Uri Imana nziza, ubereye mwiza abagutegereje. Iyi mbuto y'urukundo abantu twari tuyitunze, igihe kigeze iyi mbuto ibasha kugenda tutabyumva, abantu babyima agaciro. Ariko turongeye turakwinginze ngo turebeshe amaso y'imbabazi, numara kutweza iyi mbuto niyongere igaruke, yongere yubake ubuzima bwacu. Iyi mbuto niyongere igaruke, wongere uyitubonemo. Iyi mbuto y'urukundo niyongere ishore imizi hagati muri twe, uturinde gukunda intumbi kurusha abazima, ahubwo duhe gukundana tugihumeka umwuka w'abazima. Urakoze cyane. Rero ijambo ryaramwe ngo dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. Turasenze ngo ubishoboze abagabo, ubishoboze ababyeyi gutunga iyi mbuto, uyishoboze urubyiruko mu izina rya Yesu Kristo, abakuru n'abato batunga iyi mbuto yitwa urukundo kandi rutarobanura ku butoni. Urakoze cyane ko byose bidushoboza, tubisabye twizeye Data mu izina rya Yesu. Amena.